Hari abayobozi natumiye ngo baze hano, hari ni administrator w'akahe karere? Ni Kicukiro, ni umudamu ngomba kuba ari hano, ari hehe? Aha nahoraga nifuza kukubona ngo nkubaze nawe. Uribuka ubwo naje muri Kicukiro, nari ndi kumwe na ba prime minister, nari ndi kumwe n'aba ministers n'abandi, tukaza tukabona inzu ahantu ku muhanda iri aho imaze igihe bambitse ibintu bisa nk'iby'abantu b'abasazi bambara? Urayibuka? Twari kumwe. Twari kumwe, nyakubahwa minisitiri. Waraduherekeje. Nyakubahwa Twari Perezida wa kumwe. Repubulika. Ndabyibuka. Yego, ndabyibuka, nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Ibyo twasize tuvuze aho ngaho urabyibuka nabyo? Yego, ndabyibuka. Hanyuma nyuma y'amezi nza kongera kuhanyura, nsanga nta kintu na kimwe cyigeze gikorwa. Nabyo urabizi? Ndabizi, nyakubahwa His Excellence. Aha njye rero ntabwo nigeze mbyumva. Ndongera mbwira prime minister, mbwira n'abandi bashinzwe, ngira ngo na minisitiri wa infrastructure nawe wari uhari. Wari uhari cyangwa wari utaraza wowe icyo gihe? Wowe uri mushya, ariko nabyo ntacyo bivuze kuko uraza ugakomeza ibyo usanze, bigakomeza uko bimeze, ntihagire igihinduka. Abari bahari abo ari bo bose najyanye. Meya w'umujyi wari uhari, urabyibuka nawe? Hagashira amezi, nkagaruka nkasanga ahubwo n'ibyo twumvikanye bigomba gukorwa byasubiye inyuma. Ndashaka ko mubinsobanurira icyabaye. Kampere kuri wowe, wowe uba wicaye, ndaza kukubaza. Mbwira. Murakoze, nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Icya mbere na mbere turabasaba imbabazi kuko habayemo gutinda. Nta mbabazi nkeneye gusobanura, we nsobanurira ibyo nakubajije. Mukimara kubitwereka, twegereye uriya nyiri uriya mutungo yitwa Yannick, dusanga twagize uburangare kuko icyangombwa cye Byagize bite? Dusanga twagize uburangare kuko icyangombwa cye cyari cyararangiye, duti ajya gusaba ikindi aho akiboneye. Uvuze ngo mwageze mute? Mwaramwegereye? Twaramuhamagaye. Oya, vuga ibyo wavuze mbere. Twaramuhamagaye. Baramwegereye, bagiye barahendahenda, bagiye bomboka, baramwegera, ehe. Twaramuhamagaye, nyakubahwa Perezida wa Repubulika, dusanga icyangombwa cye cyo kubaka cyararangiye, ariko Mwamuhamagaye hashize igihe kingana iki maze kubibabwira? Ntabwo byibuka? Ndabyibuka, mwadusuye ari ku cyumweru, tumuhamagara ari ku wa mbere, ariko dusanga icyangombwa cye cyararangiye nyuma y'iminsi mikeya. Icyangombwa cyararangiye? Cyararengeje igihe. Ubwo ninjye wabafashije rero no kubimenya ko Nicyo iyo ntaza ntabwo muba mwarabimenye. Nicyo twasabiye imbabazi, nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Ariko imbabazi ni iziki? Njye nta iby'imbabazi, byihorere. Ndashaka kugera ku bikorwa. Mwaramuhamagaye musanga icyangombwa cyararangiye. Ubu icyo kibazo ni kimwe. Tumutegeka ko akivuguruza, akora extension, arabikora, yahise akibona, ntabwo byatinze. Nyuma rero ntabwo imirimo yahise isubukurwa, nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Nacyo twasaba. Wowe ikibazo cyawe ni iki? Ni ikihe wowe ufite nk'umuyobozi w'ikibazo cyawe ni iki? Ikibazo mfite ni uko ntabikurikiranye hakiri kare. Uba na hariya, ariko ukorera urahaba, kurikirana ibyaho n'ibyo umuntu yaje akagufasha akabikwereka, nabyo ntubikurikirane. Ibyanzinduye bikanzana, nkaza no nkabikwereka turi kumwe n'abayobozi bandi bose navuze, ugatinyuka ukagenda ukaryama ugasinzira gusa ukabyibagirwa. Ugatinyuka ugataha ukabyibagirwa kugeza igihe nzongera nkabibaza, abantu bakongera bagasubirayo koko, ugatinyuka wowe Nyakubahwa Perezida wa ukaba Repubulika, ukiri hariya, ukiri n'umuyobozi. Turabasaba imbabazi, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Imbabazi zirampikize? Imbabazi usaba ndazivanamo iki? Ndazikoresha iki? Urazinsabye, ndaziguhaye, havuyemo iki? Haravamo iki? Haravamo ko uhinduka ukaba umuntu muzima uzagira icyo ukora? Haravamo ko ndashaka ikivamo nakibuze. Ni iki? Imbabazi zo niko kazi twirirwamo, ni imbabazi gusa. Uba hariya cyangwa uba hanze nawe? Bambwiye ko uriya nyir'inzu aba hanze cyangwa iki? Ngewe ntuyemo hariya, Nyakubahwa. Iki? Ntuye muri Kicukiro, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Wowe? Yego. Nyir'inzu we? Uriya mugabo uriya Urabizi, niba ari n'umugabo, niba ari n'umugore, ntabwo nyiri uriya nzi. mutungo nawe nihaba, aba muri Kicukiro. So mukibanira muri Kicukiro gusa, ntagire ikintu mukora, n'iyo umuntu yaje akakibereka ntagire igikorwa. Icyo uhabereye ni iki se noneho? Nk'umuyobozi uhabereye iki? Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ntabwo biri mu byihuta nk'uko natwe tubishaka. Ibyo mushaka simbizi. Ibyo mukora cyangwa mudakora nibyo mbona, naho ibyo mushaka ibyo ntabwo nabimenya. Ibyo mushaka jye ubundi nkwiye kuba mbibwirwa n'ibikorwa mbona, naho ibindi se nabibwirwa n'iki? Ibyo ushaka mu mutima wawe nabibwirwa n'iki? Meya w'umujyi wari uhari nawe, so ni njye wagombye kugusubizayo ahantu twagiye mbere twari. Your Excellency, nk'uko mwabitwibukije, tugezeyo twasanze Oya, banza usubize ikibazo nkubajije. Yes sir. Ubu nabanje kubibereka, ngomba no kugaruka kubibibutsa, akaba ari bubikora ubwo. Niko byagenze, Your Excellency. Niko bikwiriye kugenda.